niba muri mwe byarabangutse bitutsi va ku giti jya ku muntu ubu nabo bazabituka bazabituka nabo niba hafa bizatuka bazabakurikira mu by'ukuri rero habanejejwe nuko namwe mwaje kwifatanya natwe muri aya matora kuko nzi ko abantu benshi barasiba nubwo kuza abantu benshi ko kuba mwe babitekereje ko bishobora kuba bibi ariko byagenze neza kandi ntabwo nababazwa n'abantutse kuko bose narabababariye ntabwo nabasubije kandi nasubije ikibazo igitutsi ahubwo uwandutse igitutsi azagisubizwa n'undi utariki muri rusange ubundi bashimye imana yabigamije kandi muzakore neza murakoze nkanjye nka perezidante uhagarariye abavuzi gakondo mu rwanda mwabibonye ko nagiriwe icyizere nyine ndatorwa si kuko ndi mwiza cyangwa se mfite abandi ndusha abandi si uburanga cyangwa se n'ibindi bitekerezo birashoboka ariko umuntu agutora azi neza ko hari icyo uzamumarira mwabibonye ko rwose hari byinshi byiza byakozwe hano bitigeze bibaho mu bavuzi gakondo kuva 2011 ariko nzi neza yuko tugiye kugendera kuri gahunda ya leta ikatubera umujyanama ikatubera inzira ikatubera umuyoboro uzatubiramo ubuvuzi gakondo bufite ireme ndetse n'icyerekezo komite musimbuye yarigejeje hehe mu gihe mu by'ukuri komite dusimbuye nta kintu yigeze tugezaho wabonye ko nta handova yabayeho nta hererekanya ubasha ryigeze ribaho nta kashe twabonye nta mafaranga nta ofisi nta ntebe bakoraga gutyo nyine bisanzwe ariko turahamya neza ko atari ko bizagenda tugiye gushyiraho administration ifite imbaraga ku buryo buri muntu azakora mu mwanya we tugafatikanya n'abanyamuryango w'ihuriro b'abavuzi gakondo aho bari hirya no hino mu gihugu uko bangiriye icyizere bakantora ndetse bagatura nabo dufatanyije umurimo tuzi neza ko bizahinduka kandi bizagenda neza ariko komite nk'uko bivuga nta kintu yigeze ya mbere cy'igihe nta kintu yigeze itumarira mu by'ukuri nta ofisi nta kibanza tugira niba ntacyo bamariye bivuze ko mwakoreye twakoreye mu bihombo mwahombye iki wabwira abantu hari uburyo wenda ushobora gutanga ayo mafaranga ariko ukabwirwa icyo yamaze hari n'uburyo ushobora kugira icyo wakoze ariko ukakereka abanyamuryango uyoboye nabo mukorana mu by'ukuri ntabwo tuzi irengero ry'amafaranga afatika ibitekerezo byabo ntabyo twigeze tubona twasaga nk'abantu baba bari mu ishyamba rya nyungwe ariko bari kubyita kuko niho njya numva ngo umuntu aragenda nta imodoka iguye hasi ntigaragara wasaga nk'abantu bari mu ishyamba rwose umuntu akibaza niba ari amafaranga mwatanze yagiriyemo ni hangahe umuvuzi gakondo yatangaga 12,000 ushobora kuvuza gakondo 2,500 nk'uko gafaranga yakomeje kujya bitubwira uje amari mushyashya agatanga 30,000 mu by'ukuri ntabwo tugeze tubimenya iyo byagiye cyangwa se n'abaterankunga niba barabayeho nabo ntabwo tubizi ariko twumva amahugurwa y'urujya n'uruza abayagiyemo ntitwigeze tubona ibyo bakuyemo burya umuntu yagiye guhugurwa ni byiza yuko agira ibyo azana yereka abandi banyamuryango basangiye umwuga icyo bibamariye kuba mutaramenye amafaranga icyo yakoze mugiye gukora ikimwe kugira ngo umurerekere aho ngaho cyangwa mwitabaze n'inzego zindi kugira ngo inzego zose zirabizi zirimo zirabikurikirana nka ribu ariko twebwe dushobora kureba igikenewe nka komite tukavuga tuti tugiye guhera hasi tugiye guhera ku busa buriya ubushobozi imbaraga ni mu mutwe tugiye guhuza ibitekerezo twagura amaboko tugende hirya no hino mu bafatanyabikorwa tugende hirya mu banyamuryango tugire iyo mirima y'ibiti imirima y'imiti ivura mu turere dutandukanye dushyiraho amatsinda twibumbire hamwe ku buryo rwose urugaga rw'abavuzi gakondo twifuze ko hari aho ruva ruzava ku rwego ruri hasi rukajya ku rwego rushimishije twumvise gafaranga mu ijambo rye rimusohora ku nshingano avuga ati hari abantutse ariko ndabababariye namwe mufashe ijambo navuga ngo utaribyaraniye abagabo wenda tuzashobora twebwe turi abagore aho hantu twumvisemo nk'akantu gato kihangana mwabitubwiraho iki nk'abamututse ntabwo mbizi njyewe ntabwo njyanukana nararezwe ntabwo norowe gusa biriya byo kuvuga ngo nk'umuntu nk'abagore natwe twabishobora kuko tuzi ko turi abagore babereye u Rwanda ndi umugore ushoboye ndi umugore wabitswe ibanga ndi umugore wagira ukuri ndi umugore wakora kandi watekerereza igihugu kikagera ku iterambere
bwo gutekereza abavuzi gakondo ntabwo byananira umuntu uzibipfa nibikira aho biva naho bijya twebwe cyo twishingikirijeho n'ubuyobozi bwacu bwite bwa leta nibo bajyanama bacu ariko hakaba hari abadukuriye badushinzwe mu nshingano zabo nka minisante kugeza uyu munsi rwose ndayishimira kuko yatubibaye hafi yaduteze amatwi ibyo suko tabibonye arabibonye kandi irabyubahiriza irabahagarika isenya iyo komite yari iriho natwe tukaba twishimira kandi tuyisaba kugira ngo ikomeze tugire inama kandi tube hafi nk'abantu batushinzwe mu nshingano zabo cyangwa se badukuriye ni nk'iki mugiye kwibandaho none ubu mugiye guhera ku kimu bikorwa byanyu ni ibihe ese ubushobozi muri buze kubukura hehe burya ngo gushaka niko gushobora ubushobozi bushobora guturuka muri twe komite kuko dufite ibitekerezo hari ikizere batubonyemo tugiye kubanza kubarura abavuzi gakondo nyabo tumenye ko bafite ibyangombwa ari abene gihugu cyangwa se tumenye ko ahari n'abayumva hanze ariko bagaragaza ibyangombwa byemererwa kuba bavuzi gakondo mu Rwanda icya kabiri tugiye gucaho akajagari ariko ku maradiyo ma social media atandukanye no kuzunguza imiti mu muhanda nabyo biri mu bintu byagaragaje isura yacu nabi ikindi tugiye gukora kihutirwa ni uguhinga imirima mu turere dutandukanye twifashishije rema twisaba kugira ngo izibidufashemo dutandukanye imiti ivura n'ibidukikije dore ko imiti yari imaze kuducika bitewe no kutayisigasira ngo ihingwe igire aho ibarizwa ikindi tuzakora nanone nuko tugiye kugendera kuri gahunda za leta twabayeho batubwira ko ubuvuzi gakondo atari buri politiki ya leta ariko turifuza ko aho twavuye aho tugeze aho twifuza kujya leta yacu leta y'ubumwe leta y'abanyarwanda yatubera umuyoboro w'iterambere ikabidufasha ubundi wa mugani ubikomojeho byavuzwe ko abavuzi gakondo bishora mu muranvironoma bajya gushaka imiti ugasanga ari bo barangiriza ibidukikije kuko iyo politiki mu stress aho twumve ukuntu muzahangana n'icyo kibazo cyo kurengera ibidukikije ibyo tugiye kubikora kandi tugiye kubirwanya tuzahagurukira rimwe ndetse habeho n'amahugurwa muri NIRDA muri NES Ruhengeri ndetse no muri Kaminuza y'u Rwanda na UNESCO bazajya bakomeza babidufashemo mu rwego rwo kuduha amahugurwa no kongera ubumenyi akajagari kari kariho kubera kudahinga iyo miti no kuyisigasira umuntu akumva yajya kuyishakira muri Nyungwe undi akumva yajya kuyishakira muri Pari nyamara hariho tutagomba kurengera tuyifite mu mirima mu turere dutandukanye kagira ofisi yacu aho igomba kukunikwa no kubikwa leta y'u Rwanda na minisiteri y'ubuzima turayishimira cyane ko kuba yarateguye ikigo kigiye kudushingwa kitwa FDI gitegura imiti gishinzwe gutunganya imiti ndetse n'ibiribwa imbuto sugomuzabikura imiti n'ibiribwa imiti irahari nk'imyanzuranye mu mashyamba abantu barabizi ko ihari mivumbura nkwavira hari imyica nzoka irahari ibihondohondo birahari ntabwo umuntu yabura kubikusanya byose akabitera imitu ntahana itakwi itahingwa cyangwa se za karungu n'ibindi bimera byose bivurishwa ntabwo twabibura kuba turabizi kuko turanabibona iyo tubivurisha nuko tuba tubibona ahubwo nuko tudashaka kwinjira muri ayo mashyamba kugira ngo tutajya kwangizayo ibidukikije rema nayo ikaba yabibona ukundi kuntu kubwarekera aho buri muvuzi gakondo ngo yatangaga arabona ageze kuba batangiye mu 40 hari n'abo ngo batangiye mu 40 ayo mafaranga yatangiye kugeza ubu ari hehe kuva icyo gihe nta mafaranga na make twigeze tubona ari kubwarekeraho cyangwa se ari kubwa gafaranga ubu nibwo tugiye gufonda ubuzima ndababwiza ukuri tugiye guhera kuri zero ariko nababwiye ngo ubushobozi iyo ushaka urashobora ubushobozi tubufite mu mutwe turi intore nzi neza yuko komite yatowe ari njye wiyikuriye tutazaba ibigwari tuzagwera ku nzoga y'abahizi rwose ku ntango y'abahizi komite igizwe n'abakirande komite igizwe na perezida na vice perezida igizwe n'umunyamabanga n'umubitsi igizwe n'abajyanama batatu nagenzuzi batatu ndetse na nkemurampaka batatu igizwe n'abantu 13 none namujyaje mufite yuko bavuze gakondo bazabaterera cyizere bagendeye kubwarekeraho abakozi batanze 40 amafaranga buzaho yagiye kubwa gafaranga nabwo batanze ayandi 12 buri wese bubaho yagiye nta ki itoko nta mujyaje mufite yuko abantu bazabaterera cyizere rugasanga nta mukubiyumva mugasanga rugarusa nta munyenyi zishobora kubaho nibyo nababwiye ngo abagore turashoboye
kandi mwabonye ko muri komite harimo abagore harimo n'abagabo ingeri zombi. Administration tugiye kubaka izaba ifite hari abashinzwe umutungo, hari abagaragaza icyo umutungo ugiye kuzamara, hari abagenzuzi bagomba kugenzura, nanjye perezida ugomba gukurikirana ibyo bikorwa. Ntabwo njyewe nsinziriye vice perezida azasinzira, ntabwo umwanditsi yasinzira cyangwa se umunyamabanga asinzire, ntabwo ngenzuzi yasinzira cyangwa se umujyanama ngo asinzire. Tugiye gutizanya imbaraga, tugiye kwagura amaboko, tugiye kwagura ubuvuzi gakondo mu buryo bwose bufatika. Ntabwo nabamara impungenge mbabwira ko nk'umubyeyi, nk'umuvuzi gakondo w'inararibonye, nk'umuvuzi gakondo w'intore, nabamara impungenge mbabwira ko buri mezi atandatu tugomba kujya duhura nk'abavuzi gakondo, twabwira ibyo tuzageraho, ibyo dutegura cyangwa se ibyagezweho mu rwego rwo kubisigasira cyangwa gutangirika. Hari ikintu kijya mbona abajya kwivuza mu bavuzi gakondo ukajyayo yabyakije ati mvura indwara zose, ibiki byose byananiranye byose, ukagerayo ugezeyo agasanga aramubeshya akamuha imiti ariko ntibivemo. Icyo gihe mwebwe nka komite muzakora iki? Buriya umuntu iyo yamaze kubona ko abenshi kwa nawe ntabwo ugomba kujyayo gusa, icyo nababwira cyo yajya azi ko ari ukuri, ni uko indwara zose nyine utazivurwa bidashoboka, nta muganga w' indwara zose zibaho. Nayo mpamvu Minisiteri y'Ubuzima yafashe icyemezo ica akajagari ko ku maradiyo, ica akajagari ko mu masoko no kuzunguza imiti no mu itegeko riri gutegurwa nzi ko birimo. Ntabwo umuntu yavuga ngo avura indwara igifu, impyiko, umwijima, umugongo, imitsi, urwagashya, byose ngo babitondeke ubone ko abivura. Kandi tuzi neza ko no kwa muganga hari ushinzwe amaso, ushinzwe amatwi, cyangwa se ari umubyaza, bagenda batandukana mu bice bitandukanye. So rero ubwo ntagira ngo mbabwire ko icyo ngicyo ni ubuguranyi ngo tugiye gukora kandi bizacika, buryo umuntu yeretswe ko kirazira akerekwa inzira nziza yanyuramo nawe ntiyayitesha kuko ntawe utifuza kugendera mu mucyo. Abavuzi gakondo hari aba bashinja kutagira isuku, usanga barakorera mu bintu by'akajagari, akavuyo ahantu hari umwanda, ibyo bintu byose bizabishyira mu mibereho myiza. Mwumvise ko nabyo tugiye kubikora. Abanyarwanda batuzi ko abavuzi gakondo bagomba kugira umwanda, bagomba kurangwa n'ibikote, bagomba kurangwa n'ubupfumu, bagomba kurangwa n'iyo myuka mibi. Oya, uvuzi gakondo uvurisha ibimera niwe wemewe, uvurisha inyamaswa, uvurisha ubutaka, uwo niwe wemerewe na Minisiteri y'Ubuzima, naho abandi bavamo nk'abatekamutwe. Tubwira kare ku mutima kugira ngo babandi bagutuye n'abari mu cyaro batageze aha ngaha kugira ngo bakwiyumve. Abantu batantoya batabashije kugera hano, nababwira ngo kubwo icyizere bagenzi babo bangiriye, nibatuze nk'umugore wasubijwe agaciro, nk'umugore ufite icyerekezo, nk'umugore ukunda umwuga w'abavuzi gakondo. Tugiye gufatikanya ntitaye ko natoreye umwanya w'uperezida, ahubwo nciye bugufi kugira ngo mbashe kugendana n'abo tuhuje umwuga. Nejejwe no kuba nsimbuwe kuri uyu mwanya, mfite imbaraga, gishoboye kuvura kandi ngiye muzima. Mu by'ukuri nk'uko umwe mu bayobozi aherutse kubivuga, twese nubwo dukora turi abahisi, turi abagenzi, ariko ubuvuzi gakondo uzahoraho. Iyo usesenguye ababaye ubuvuzi gakondo mu gihe cya mbere ni benshi, kandi umuntu akubakiriho natwe tuzavaho. Mu by'ukuri nk'uko nabivuze muri iyi minsi yo kubatangaga ikiganiro kuri radiyo, ko dukeneye kugira ngo nibura tuzaveho twigishije ubuvuzi gakondo abantu benshi. Icyo rero nishimira twagezeho ni uko mu by'ukuri tutabaye ibumba, ko abantu benshi binjiye mu buvuzi gakondo. Uyu munsi tukaba tugeze ahantu rekeraho yashyizemo fitensi ya mbere, dushyiramo fitensi ya kabiri, ababifuzije gushyiramo fitensi ya gatatu kugira ngo ubuvuzi gakondo bugende neza. Mu by'ukuri rero nejejwe n'iyi komite itowe. Niba muri mwebwe hari abantu tsibitutsi va ku giti jya ku muntu, ubu nabo bazabituka, nabo nibahava bizatuka bazabakurikira. Mu by'ukuri rero nkaba nejejwe nuko namwe mwaje kwifatanya natwe muri aya matora, kuko nzi ko abantu benshi barasiba. Nubwo kuza abantu benshi ko kuba mwe babitekereje ko bishobora kuba bibi, ariko byagenze neza, kandi ntabwo nababazwa n'abantutse, kuko bose narababariye, ntabwo nabasubije, kandi nasubije ikibazo igitutsi,
ahubwo wanduze igitutsi azagisuzwa n'ubutegetsi. Muri rusange ndabashimye Imana yabigishije kandi muzakora neza mukose. Bw'amagambo meza tubaye n'impanuro nibyo kandi koko ibyo mwajyaga mumubaza ubu nawe agiye kubibabaza. Nagira ngo bijambo perezida mushya nawe agire icyo bagezaho kuri uyu munsi w'itora. Murakoze cyane, ndabashimiye kuba mwangiriye icyizere. Ni byiza yuko tujyaho hari intego duhiga nubwo ibikomeye ariko bikomeje. Ndagira ngo mbabwire ko byose n'Imana yo mu ijuru, nidufatikanya zabishobora. Bashije no gushimira komite yari iriho ikivi aho yari ikigarukirije, nzi neza yuko zacusa kandi nzi ko neza nifatanya namwe banyamuryango wa Muzika Gakondo nta kizatunanira. Ababiri abatatu baruta umunani urasana, akanani wa bagabo birashoboka ko kashobora abagore wagatuma abagore. Mugire umunsi mwiza. Je suis un peu plus de temps. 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 Je